Mu gihe habura iminsi ine yonyine kugira ngo igikombe cy'isi gitangire, ubu ngubu cyamaze kugera i Qatar, cya gitwawe n'indege ya rutura nini cyane. Mu masaha ajya kugana saa 11 ku masaha y'i Kigali mu Rwanda, nibwo iki gikombe cyari kibasha kugezwa mu iki gihugu cya Qatar. Akigomba kuzatangirwa gukinwa ku itariki 21 z'ukwezi kwa 11 uyu mwaka 2022. Harimo amakipe 32 n'amakipe y'ibihugu. Iki gikombe kikimara kugerayo, FIFA yateguye iri rushanwa yasitangaza ko igikombe cyamaze kugera i Qatar, maze abakunzi b'amakipe y'ibihugu bagiye batandukanye batangira kugenda bagaba igikombe ku makipe yabo bafana cyane. Hari abagiye bakigabira Cristiano Ronaldo bavuga ati ni vuba akagiterura, nyamara hari abandi batajya imbizi na Cristiano Ronaldo ahubwo bajya imbizi na Lionel Messi, bakahita bavuga ati ni vuba Lionel Messi akagiterura hamwe n'ikipe ya Argentine. Twabivuze, harabura iminsi igera kuri 4 kugira ngo igikombe gitangire. Ese koko ninde uzatwara iki gikombe cy'isi? Dore ko cyatangiye kuvugisha abantu amagambo menshi cyane. Bamwe bavuga bati ikipe mfana niyo izagitwara, abandi bati iyanjye mfana niyo izagitwara. Reka nanjye nkubwire ko nanjye ntazi umuntu uzatwara iki gikombe, gusa njye nzaba ndi inyuma y'ikipe. Ese wowe uzaba uri murafana igihe kipe? Reka dutegereze kandi tubitege amaso. Iyi ngiyi iracyari Salimu TV 1, umunyamakuru we ni Xavier Scrim. Turagushimiye kuba wadukurikiranye.